Nongeye kubasuhuza cyane mwese mukurikirana Vesi Made Rwanda TV. Dutangiye isomo kwiga kudoda, season ya 20, episode ni ya 4, aho turi gukora iyi kanzu yacu, ikanzu ya marinière, ikanzu itaratse uko wayivuga kose, ariko ni ikanzu uri kureba hano. Rero wowe mushyashya, we dutangiranye, modeli turi gukora ni iyi ngiyi uri kureba hano. Iyi modeli tuyigeze kure, tuyigeze kure. Kuyikata byararangiye muri episode ya mbere. Utarayibonye wajya kuri episode ya mbere. Kandi nkubwira ati wowe nkurikirana, jya ukurikira neza akantu ku kandi. Iyi kanzu uzateraho n'imifuka, ibi byose murambibasobanurira. Ubundi incamake nakabenda nicecekera, nkavuga ati turasubira nintangira mu kanya, abantu murebe incamake muzirebe. Ariko nyine nshishamo nkanabasobanurira. Ni ukuvuga ati mu byo twatangiriyeho harimo gufata ibipimo, ukuntu bapima. Iyi kanzu yagize ibipimo bike cyane, ntabwo ari byinshi. Urabona nka hano ibi byose ni ibipimo. Hano twaba tutangiye kuzinga biye, mbabwira ati biye bayizinga gutya. Abantu batazi kuzinga biye, muri episode ya mbere mwarabibonye, ubu mwarabimenye. Abantu turi kugenda neza akantu ku kandi, babwira ati ntimucikwe, kandi iri somo ntabwo rizatinda. Mwirinde no kurambirwa. Kurambirwa ntabwo ari byiza mu gihe cyose uri kwiga uzi neza ko ubumenyi buzakubyarira umusaruro mu hazaza, buzatuma utera imbere, kuko umukiriya uje kudodesha ntabwo umenya ngo azanye iki. Wowe ubona aje kumubwira ati ni karibu, ukabona kuye igitenge rwose ukishima, tugiye kubona akazi. Ariko nyirizina ntabwo uba uzi ngo ashaka iyo modeli. Rero ushobora gutungurwa akubwira ati nkoreye ino kanzu, kandi urabona hano uba waranze kuyiga, cyangwa se ugasanga waranayize, ariko ku bw'amahirwe ugasanga ubonye akazi, ubonye amafaranga. Niyo mpamvu rero nkubwira ngo jya ukurikira neza akantu ku kandi kugira ngo utazajya ucikwa, kubera ko ibi byose bikugirira umumaro mu hazaza. Ibi byose bikugirira umumaro mu hazaza. Iga wibikeho ubumenyi maze witurize. Umukiriya uzaza ntiwamenya ngo azakuzanira iki. Kandi amakanzu nk'aya barayakoresha cyane. Nanjye iyo nyakoze shyiraho utuntu tw'utumoderi kugira ngo nawe ntuzajya uyakora ujye ugerageza uyongerere ubwiza. Wabibonye? Nizere ko incamake wazibonye. Modeli turi gukora ni iyi ngiyi. Sasa rero nta gutinda, reka dukomeze. Dukomereze aho twagarukiye. Twagarukiye he? Twari turi komeka. Ndi kubabwira ati ibi bipande uko ari bibiri, icy'imbere n'icy'inyuma, byose ngomba kubyomeka ku ijosi. Nibyo nari ndi gukora. Rero aha ngaha nari ndimo gusoza komeka. Nyuma yo gusoza, sasa rero ngiye guhita nkomeza n'ibindi, kuko ndaza kudubura. Wakwibaza ati se ko tumenyereye ko iri ribayo ridubura ryose, iyi kanzu ya marinière ubu koko urabona popeline cyangwa ikidubuzo kiri bukwiriye umutarako wose? Ibyo byose urabisobanukirwa ntitubigeraho. Ndabizi ko hari abantu muba muri kubyibaza, hari n'ababa bamenye bakavuga ati ntabwo wadubura ikanzu ireshya kuriya ngo bikunde bitewe n'impamvu runaka. Nabyo birashoboka, ariko nyirizina tegereza uramenya ukuri mu kanya nimba nawe uri gushidikanya. Wabonye ko hano maze komeka. Abantu bashyashya muri kujya muri groupe, mugomba gutegereza amasomo. Mujya mutegereza niba mugeze muri groupe. Nyine dufite umurongo w'uko tugenderaho, ntabwo amasomo ahita aza yihuta ari menshi ngo ajye muri groupe. Ni ukuvuga ngo umuntu wagiyemo mbere yawe arayafite, niyo agiye muri groupe arayabona. Ikimenyimenyi, uzashake mugenzi wawe uri muri groupe wagiyemo kera, ibyo azabonamo we ntabwo ari byo uzabonamo, kuko wowe watinze kuyijyamo. Rero igihe cyose watinze kuyijyamo cyangwa se aribwo ukiyibona, sinakurenganya uruhande rumwe. Tegereza, uko amasomo aza niko ajyamo. Nawe mu gihe kiri imbere, nka nyuma y'amezi 2, nyuma y'ukwezi, uzasanga groupe irimo amasomo menshi nk'uko ubyifuza. Ariko mu gihe cyose ukiri mushyashya, isomo rimwe rimwe nyine niryo rigenderezamo. Nizere ko ibyo bintu mubisobanukiwe. Kandi nkubwira tugeze kuri season ya 20 mu kwiga kudoda akantu ku kandi. Bivuze ngo tumaze kwiga modeli zigera muri 19, kuko ndatekereza ko season ya mbere nari ndi kubasobanurira ku bijyanye n'imashini gusa. Hano rero wakwibaza ngo ngiye gukora iki? Ngiye kudubura. Ndafata igitambaro gisanzwe kuri bya bitambaro nasaguye by'igitenge cyacu, aba aricyo mfata nkirambika hariho ubwiza bwacyo mbureba, nongere ndambikeho igipande cy'ikanzu yacu, cyaba icy'imbere cyangwa icy'inyuma, icyo waheraho cyose nta kibazo, ariko ndambikeho agace ko ku ijosi. Ni ukuvuga ngo hano ndadubura, ariko ndubure kuva ku ruhande rwa hano ku maha. Ntabwo ndi budubure ku ijosi gusa, ahubwo ndadubura agace gato. Niba muzi ko bajya badubura amajosi y'amabaze, kuri ubu umuntu akora ibaze, ariko izo ziriya baze zifite nk'ibibaba cyangwa se itabifite, ipfa kuba ari igikanzu kinini, bakadubura ku ijosi. Nk'ahangaha rero ni nk'aho ari byo, ariko ntabwo ari byo neza, kuko ho ntabwo badubura no hano mu maha. Ku ibaze ho haba haciye ijosi gusa, iby'amaha ntabwo biba birimo akenshi. Ni ukuvuga ngo rero aha hoho itandukaniro ryaho, ngewe ngiye kudubura kuriya, ariko mpere mu maha mfunga. Wayabonye ko mpereye mu kwaha? Gende hariya ku maha, nkomeze ngende hariya, nahita ku maha cyangwa se uko wahita kose, niyo naba ntabivuze neza. Icya mbere ni ukuri kubibona nena, ukurikize ibyo uri kumva mvuga, ukurikize ibyo uri kubona. Aho uri bubone ukuri cyangwa se aho uri bwumve uri kubyumva neza, bari gukurikiza, nta kibazo. Ariko ntekereza ko ndamutse ntanabivuze neza ahangaha se, kuki mbikuyemo noneho? Hey, imashini yanjye irimo iratarutseho akantu gato, sinzi impamvu. Reka nongere nsubiremo ndebe. Aha nanjye ntabwo mba nzi icyaba kibaye bitewe n'igihe mba narakoreye rino somo, kuko mba narafashe amashusho nkajya gusobanura nyuma. Rero hari ibintu bishobora kubamo sinibuke ngo nkahita mvuga harya hari habaye iki. Kubera ko mufata umwanya wo gusobanura, ikimenyimenye nta mashini uba uri kumvamo hano iri gusakuza. Uraza kuvanga amajwi y'imashini, wakibaza ahantu aba yagiye, ukavuga ati: "Se mba ndi gufatira amajwi ahantu ndi kudodera ntiwumve imashini?" Hoya, ahantu mba ndi gufatira amajwi ni ahantu mba namaze kudoda byararangiye, ndi ahantu nyine hadasakuza, hatari ibintu bisakuza, kuko hari ikintu gisakuje wacyumva, nk'iyo imashini isakuje wayumva. Aha rero ni ukufunga bisanzwe. Ndakomeza mfunge nambukiranye, kandi igitepe cyacu kiraba gitoya. Mu gihe kibaye gitoya, ndaje nyungu ubibone, kugira ngo nawe nibinakubaho uzareba hari ahantu ngarukiye, kuko nzi neza ko igitepe hariya kigiye kurangira. Ntabwo ndi bwihutire kugera hariya cyarangiye, ahubwo ngiye kuhamagarikira urudodo hariya hejuru ho gatoya kugira ngo mbaze nkate hariya. Wabibonye? Nyuma yo gukata noneho ahatarangiye, mbaze ngende mpunge mbere y'uko nkomeza ruriya rudodo. Ibanga ririmo ni uko mu gihe cyose uri kudubura, ukaba ugiye kugera ahantu ubona ko igitepe kikurangiranye cyangwa se ikidubuzo cyawe niba ari popeline, wikihutira gusozereza urudodo aho iyo popeline yawe irangiriye neza bya nyabyo cyangwa igitenge cyawe kirangiriye bya nyabyo, ahubwo sozereza urudodo rwawe mbere yaho gato, mbere y'uko uhagera, kuko uramutse wasojereje bya nyabyo burundu nyine ukahafunga, ntabwo waza kubona uko uhunga. Wahunga gute kandi wahafunze se? Noneho uhita ko kata hariya nyine kuriya, na hano ku ruhande nawe reka amaringanize neza. Ikindi cya kabiri ngiye gukora hano, uba ugomba kwitondera, wabureka gato nkwereke mbere y'uko njya mu bintu byo kunga, sibyo? Kuko hari ukuntu wihutira kunga utarabanza gukataho uburebure. Uburebure ngiye gukata uraje ububone, uburebure bw'igitepe hari aho buba bugomba kugarukira, cyangwa se wanashaka ukakireba bitewe n'uko kireshya, ariko imbere wabureka. Urabibonye ko mpise nongera nkabihinduriza cyangwa se nkabihindura bitewe n'uko byari bimeze n'uko wari uri kubibona. Iki gitepe cyacu nyine kigiye hari ari kirekire, hari ari kigufi. Ngiye kugenda ngikataho kuriya nyine, ngitwaze ku murongo neza hariya ku buryo kiri bwitambike neza, bitewe n'uko mba napfuye kugishyiramo hari agapfa kudubura. Rero hariya ku bwiza, aho nakita ku gitepe mo imbere, ntabwo wamenya ngo kiri kugenda ku murongo cyangwa kiri kugenda nabi. Niyo mpamvu uba ugomba kukigendesha ku murongo kuri mbashe kuringaniza kuri iki gitepe, kugira ngo nintunga mu gihe ndi buze gukata nyuma, icyo nzaba ntunze nacyo sinkate urudodo nzaba nakoresheje nteranya igitepe n'ikindi hano. Niyo mpamvu rero mpita nihutira kureshyeshya kiriya gitepe kugira ngo mu gihe kireba nk'hano ngiye kungaho kariya, urabibona, ndakarambikaho kuriya, mpite nkungaho, mpite nshyiramo urudodo kuriya. Witonde neza ubirebe bino bintu, kuko ibi bintu nabyo bizagufasha iteka ryose. Ntabwo uzasanga ufite igitepe gihura n'ijosi ryose uhite wunga birangira. Ibi bibazo buri muntu we, umva, 80% y'abantu badoda izi moderi bahura nabyo. 20% ni ba bantu bagira amahirwe bagahita bashyiraho igitepe bigahita bihuriramo. Urumva ko ari bake cyane, ntibanagira no muri 50%. Bishatse kuvuga ngo ibi ngibi ndi guhura nabyo. Mu gihe cyose nawe uzakoresha nk'imico ibiri y'igitenge cyangwa udashaka gupfusha igitambaro ubusa, ukavuga ati: "Kiriya ni icyo mu mutwe, ni icyahe?" Ibi ngibi bizakubaho, sibyo? Noneho sasa rero nyuma yo kunga, ngiye guhita nkomeza rwa rudodo. Wabibonye? Ningera hariya muri iriya nguni, nanjye nkora inguni, manura urudodo rwacu nk'ibisanzwe, nkomeze manuke hariya. No kuvuga ngo ngeze hamwe hari cya gitepe, buriya nikomereze bisanzwe, mfa kumva gusa ko nabiringanije neza, bitarimo birakurura munsi, byose nyine bimeze neza. Hari ukuntu umuntu adahura yihuse akaza gusanga ngo yabihengetse, yabidubuye nabi. Hariya ngende kuriya neza, nsozereza hariya ku mpande. Bivuze ngo ubu ngubu umaze kunga, murabibonye, si ubibonye? Ibi ngibi nkoze bizakubaho. Ibintu byo kunga bikubaho, nibitanakubaho wikiyemera uvuga ngo we ntibikubayeho, ngo uri umuhanga, ngo iki. Hoya, ahubwo ushobora gusanga unanapfushije umwenda ubusa, ngo ni uko ufashe igitambaro ngo gihura n'ijosi, ngo ni uko udashaka kubyunga. Ugasanga ufashe umucyo w'igitenge wa gatatu ugiye kuwukata, ndetse nuko nanze kuwufata. Wagize se ngo ntuhari? Nimba igitenge kiba gifite imico itatu, wenda ni urugero, kimwe cy'iribaya, umuco umwe w'iribaya n'imico ibiri yo gukenyera, nkaba nkubwira ati: "Njyewe ikanzu nyikuye mu mico ibiri." Ngo mbwire ukuntu uzajya gufata umuce umwe usigaye wari muzima, ugakataho akantu gato ko kudubuza ijosi gutya. Uzi ko byanaruta ngafata popeline y'irindi bara, aho kugira ngo njye gufata umuce w'igitenge mwice h'akantu gato gato cyane? Byaruta ngafata popeline y'umukara, akaba ariyo mpfa gushyiramo, sibyo? Iyo nayo ni inama mba nkugiriye, kandi wowe uri kwiga biragufasha. Abantu muba munyandikira mumbwira ngo nsobanura neza rwose, ngo ni ukuri ndi umuntu mwiza, ngo rwose umva wabonye. Noneho hano cya gitepera cyo ngiye kugikata, mpite mbiringaniza kuriya. Ibi bintu biragaragara, birumvikana. Urihanganira akabazo k'ijwi kari kabayeho, agakorora kari kaje nyine, mbanza guhagarika amajwi ko ntabwo byaba ari byiza ndamutse nkoroye hano muri kubyumva. Nyine ntabwo byaba ari sawa. Ijwi ubundi riba rigomba kuza ari umwihariko, nta bindi bibazo biziramo. Ntabwo ndakira neza 100% nyine, sinabwiye ko maze iminsi ndwaye. Hano rero hari akadodo umuntu ashyiramo ku iribaya, murakazi. Aka ni akadodo umuntu ashyiramo, ariko ndaza kongera ngakuremo kano, ntabwo ndi bugakenere, nuko nyine nari ngasizemo kugira ngo mbigishe ko nako wagashyiramo, ariko bitewe nuko ndibuze gushyiramo izindi modeli z'imishumi n'ibike, nagasizemo ngeze hano haruguru gato, nongera mpita ngahagarika ngakuramo. Kano rero, mu gihe cyose wenda ikanzu yawe nta kindi kintu uzacomekeramo hariya, wenda akadodo wagashyiramo bitewe n'aho ariho. Ku iribaya murabizi, ku ijosi dukunda kugashyiramo. Kano kadodo ni agafata ubucafu kakabuhuza neza n'ikidubuzo hariya, ku buryo iyo ugasizemo kuri kaba gafashe bwa bucafu cyangwa se za couture z'imbere, kagahita kazihuza neza n'ikidubuzo. Rero mu gihe cyose umwenda wawe wambaye, ntabwo ikintu wadubuje cyahinguka. Urugero, wenda igitenge ngo nta kibazo, ngo n'ubundi birasa. Hari igihe udubuza nka popeline, urumva ko igitambaro cy'umukara kigaragaye, ntabwo byaba ari sawa. Niyo mpamvu rero kariya kadodo gashyiramo, ariko urabona ko hano mbese ngakuramo nk'uko nabikubwiye. Mba mbizi ko nagakuyemo, ko mba narakoze video bikambaho. Ndaza kuza kugakuramo kubera ko hano hejuru, reka mbaze mpindure mbikwereke. Ni ukuvuga ngo umuntu yahinduye neza kuriya, tukaza gutera agapasi hano ku majosi, cyangwa se hari modeli ndi buze guteraho. Rero nsizemo kariya kadodo, ntabwo byaza kunyorohera guteraho modeli, kuko zino modeli mbere yuko nziteraho ndabanza nkamera nkaho nciye hariya nateranyije, hariya amaze kuduburaho akantu, ahantu hari buze gukenera kujya modeli hose ndaza kuhaca. Ntabwo ari hose, ni ahantu hajya modeli. Niyo mpamvu rero nkubwira ngo kurikira neza akantu ku kandi, wirinde gutoroka, wirinde gutoroka. Hari umwe mu bantu bigira hano rwose ujya umbwira ngo mperuka gukora rino somo, ndamubwira ati hari isomo rigiye kuzasohoka. Hanyuma ndamubwira ati se nyine ni umushuti wanjye wa hafi nyine cyane, ariko nyine turaziranye mu buzima busanzwe. Rero noneho ndamubwira ati iri somo rimeze gutya na gutya ejo rizasohoka, waba warize iriya modeli y'ikanzu cyangwa waba utarayize, ntabwo uyizi? Arambwira ngo arayizi. Avuga ati: "Yo we disi, ntabwo tuzigana kuko ndumva ubizi." Arambwira ngo nzapfa gucishamo amaso, kubera ko biba byiza, hari igihe haza nk'utuntu dushyashya ntarinzi, rero ncishamo amaso nkareba. Ndavuga ati rwose uri umuntu w'umuhanga. Ibyo bintu mba byifuza kuri mwe mwese, kabone niyo waba ubizi, fata umwanya ucishemo amaso. Ntabwo ubura utuntu dushyashya ugenda wungukiramo. Aho ngaho niho umunyeshuri w'umuhanga ubundi mubonera. Ubwo rero nyine iyo utari umuhanga, baravuga ngo iyo umuntu atari umuhanga ngo aba ari umuswa, sibyo? Niko wabivuga, ntundakarire. Ubwo rero ubwo navuga ko wenda uri mu cyiciro kitari umuhanga ni wa wundi uvuga ati: "Ah, se biriya pfa kuba namenye ko bazingabiye, reka mwihorere." Ntabwo rero mvuze ngo uri umuswa, ntabwo utaza kundakarira, ntabwo ari byo mvuze, ariko nyine ni muri ubwo buryo, ni umusana y'umuhanga ashatse kuvuga. Ubwo rero niba umunyeshuri w'umuhanga agerageza gukora iperereza ku bintu byinshi, kabona niyo yaba abizi, kugira ngo arebe ko hari utuntu yatoramo, ubwo nyine wa muntu udashaka kubikurikirana, ubwo urumva aha icyiciro aba ari gushaka kuganamo. Ntabwo mvuze ko ari byo urimo, hatagira uvuga ngo muvuze nabi, ngo Best Media Rwanda TV asigaye atubwira nabi. Oya, ahubwo nyine mba ngomba no kubaganiriza, nkajya nanabwira n'ukuri. Rega buri ukuri kuranaryana, ariko kukaza ari ukuri, waba wiyorohereza se kubera iki? Sinamaze kudubura igipande cya mbere. Cy'imbere cyangwa se cy'inyuma, ibipanza byose birangana. Ubundi wakwibaza ngo: "Se wabaye wabisumbanya, wabisumbanya gute?" Wabisumbanya nyine nka kuriya nagiye mvuga ngo ijosi, wenda ijosi ryacu rirareshya, wabibonye ko rireshya. Icyo gihe rero ushaka kuzakata ijosi rikasa n'ijosi rya nyaryo. Muri episode ya mbere nawe bisobanuye. Rero muri hano hantu ngiye kudubura n'ubundi imbere nk'ibisanzwe, ntabwo nirirwa njya kubitindaho. Ni igitepe nkakirambika, nkarambikaho igipande cy'imbere. Ibi byose nabikoze ku gipande cyabanje, wabibonye. Ahubwo reka mbanze nkubwire ko ibyo nshaka kubwira, kuko ibi ngibi ndimo ndakora byose wabibonye. Mpita ndambikaho kuriya, mfunge hahandi nturutse hirya. Nimba ningeraho nunga, nkabona ko ngomba kuhunga, nunge. Ubundi ni ukuvuga ngo ukeneye nko kongera ijosi, nka kuri umuntu aba yamanutse wenda nka kabiri, ariko umuntu avuga ati: "Ngewe ijosi ryanjye ry'inyuma urirangaze cyane cyane." Abana ba bantu ba mwihangane, ariko iki Kinyarwanda ngiye gukoresha nyine nicyo cya nyacyo cy'iwacu, ariko habaye hari umuntu wabifata ukundi nabwo umbabarire wihangane, sibyo? Abantu bajya bita ngo ni Abanyamurenge. Rero abo bantu bambara, umva rwose pe, mugira moderi nziza. Umva, nibo bantu akenshi abatari, nibo bantu dukunda gukuraho utuntu tw'utumoderi. Namwe mutari bo mwambara uturibara twiza, si tubihakanye, ariko bariya bantu buriya numva rwose, reka mbabwize ukuri, moderi zanyu z'amaribaya kenshi iyo amaribaya dukunda kubareberaho utuntu twinshi pe. Rero amacondition, amwe mu macondition yanyu, cyangwa se mwebwe mukunda kwambara imyenda kenshi irangaye cyane cyane mu bitugu, umuntu akarangaza ibitugu cyangwa se mu ijosi, niyo kaba ari akaribaya ukarangaza ibitugu ku buryo bigaragara. Njyewe n'uwo nigeze gukorera rwose arambwira ati: "Umva, ibitugu bigaragare, urabihisha, ubihishira iki?" Ni ukuvuga ngo rero bashatse kubirangaza nyine, ni ukuvuga ngo ya mibare uramanuka, ukamanuka imibare minini, ukakata ibitugu nyine binini, cyangwa se ijosi ukarirangaza, ukamanuka imibare ukayongera. Nibyo, niyo mpamvu mbaha urwo rugero. N'abandi basanzwe namwe murabikora, ariko si cyane cyane nkabo, kandi mwambara neza pe. Ntabwo mvuze ko mwambara nabi, mwambara neza. Reka dusubikire hano rero. Ni Verisite Media Rwanda TV, ndabakunda cyane, bye bye. Season ya 20 episode ya 5 iraje vuba. Kandi ikindi mumenyeze ko mwakoze subscribe, kandi ikindi inkunga irakenewe. Mwari muzi ko iri somo kugira rikorwe hari umuntu wateye inkunga y'iri somo, akeneye kuryiga, agashyigikira ko ndibasangiza? Rero nawe ugomba kudushyigikira, ukadutera inkunga kugira ngo dukore ibindi byinshi byiza. Bye bye, ni Verisite Media Rwanda TV, ndabakunda cyane.